ibintu byiza cyane. Bakunze ibiyobokamana TV, murumva ko turimo tuganira n'uyu mubyeyi rwose, turaganira ashaka kuducika cyane kuko ushaka ko turekera. Mfite gahunda ndagisubira mu kazi, naje kugira ngo duterane dukore ibyatuzanye. Nawe uraza nguha gahunda, ariko amasaha turiruka. U Rwanda rugeze kure, iminota ku yindi. Yego. Iyo wicaye hano kuri Kigali Convention Center ubona ari inzu yubatse gutya mu Rwanda, bigusigira iki? U Rwanda ni rwiza, nkunda Kagame. Wenda reka banze mpere kuri icyo. Nkunda Kagame, hani niyo mubonye ndarira, emosiyo ziramanuka kubera yuko iyo ntekereje aho u Rwanda ruvuye naho rugeze. Ariko tekereza iyi nzu, iyo uyirebye nawe ukareba u Rwanda ejo bundi, wibaza byonyine amafaranga avahe. Nta zahabu tugira, nta miki, ariko dufite imbaraga zacu, dufite perezida wacu mwiza, dufite ni ukuvuga ngo numva sinzi. Iyo uri muri Zion Temple, Apotre Gitwaza bakunda kumuvugaho ibintu byinshi, yakoze ibigibi, yagiye mu isanduku, bavuze byinshi, ariko wenda bimwe na bimwe ari n'amagambo yo kumuharabika. Iyo byumva babivuga kuriya, wenda utarabigenzura ngo umenye ko ari byo, wabifataga gute? Iriya ni intumwa y'Imana, ni umuntu ugomba kubaho. Ntago biriya bintu bipfa kuza gusa, uriya muntu aba yaratumwe n'Imana. Niyo mpamvu kandi usibye n'ibyo na Bibiliya iratubwira ngo ntiduce imanza. Ubwo uca imanza kandi abizi neza ko no guca n'imanza ari icyaha, nabyo ni ikibazo gikomeye cyane. Ni umukozi w'Imana dukunda kandi twubaha, rero n'abamucira imanza sinzi icyo babaheraho, ariko byose ni hahandi n'ubundi ngo igiti cyera amatunda nicyo batera amabuye. Ntago wahanura ikiteze, rero ziriya ni imbuto babahanura, ntago twabarenganye, ariko hari igihe nabo bazamenya ukuri. Ahubwo bagenda bakumenye, bagenda babigaruka cyane. Hari uwo duherutse kuganira arambwira ati buriya rero ati Gitwaza ati njye nagiye muri Zion Temple ku Mugu, ngiye kureba ngo umugabo ngo bicara ngo bavuga nabi, ahubwo ngeze ngo arigisha bitanyizwa. Noneho ambwira ko biriya kumuvuga nabi cyangwa kumuvuga kuriya ngo ari inzira Imana yacishije mu ivuga butumwa, abantu bakajya bashaka kumureba, bajya kumureba yabwiriza bagahita bakizwa, noneho bagahita bafatirwaho ngo bari baje kureba ngo umuntu bavugaho ibintu bikomeye. Na wowe umuntu wavuze icyo gitekerezo gutyo, nawe urumva ahubwo nabandi bazaze barebe icyo nzi cyo nibamara kwinjiramo bazahita bafatirwamo. Bakunze ibiyobokamana TV, mwabonye ko umutumirwa tuzanye n'umuntu uri kuru cyane, turaza kuganira neza cyane. Happy, umuntu akubajije wenda agutunguye nk'uko nyine turi kuganira, akakubaza ati mbwira ibintu bitatu bituma ukunda Apotre Gitwaza intumwa y'Imana, wamubwira ngo iki? Arigisha ukumva. Reka nivuge njyewe ku ruhande rwanjye, niyo ataravuga agafata mikoro gusa numva afashijwe, nubwo atavuga akaririmba numva afashijwe. Ni ukuvuga ngo ni umuntu uvuga ijambo ukumva, kandi ni umuntu uzi Bibiliya, ntabwo ari babandi basoma Bibiliya yize teolojiya. Umuntu mwashakanye wenda urumva ukiri umukobwa wateretswaga n'abasore benshi, biragaragarira hehe? Anshuti bakunzi ba Iyobokamana TV, turabasuhuje mu izina rya Yesu. Ni kwa kundi mumaze kutumenyera ko tugira gutya tukabazanira umutumirwa, umukozi w'Imana, maze tukabasha kuganira. N'ubu murabona ko imbere yacu turi kumwe rero n'umutumirwa. Reka tuze atangira twibwira kugira ngo tuganire. Mwiriwe neza? Mwiriweho. Amakuru meza cyane. Tuguhaye ikaze kuyobokamana. Murakoze cyane. Tugiye rero kuganira nande, mutangira mutwe. Nitwa Happiness Mukobwa Jana, ariko abenshi bakunda kunyita Happy. Yego. Ibintu byiza cyane. Happy, amakuru ni meza cyane. Kristo cyane. Sengera he? Sengera mu itorero Zion Temple. Yego. Iyo uri muri Zion Temple, Apotre Gitwaza bakunda kumuvugaho ibintu byinshi, yakoze ibigibi, yagiye mu isanduku, bavuze byinshi, ariko wenda bimwe na bimwe ari n'amagambo yo kumuharabika. Iyo byumva babivuga kuriya, wenda utarabigenzura ngo umenye ko ari byo, wabifataga gute? Iriya ni intumwa y'Imana, ni umuntu ugomba kubaho. Ntago biriya bintu bipfa kuza gusa, uriya muntu aba yaratumwe n'Imana. Niyo mpamvu kandi usibye n'ibyo na Bibiliya iratubwira ngo ntiduce imanza. Ubwo uca imanza kandi abizi neza ko no guca n'imanza ari icyaha, nabyo ni ikibazo gikomeye cyane. Ni umukozi w'Imana dukunda kandi twubaha, rero
n'abamucira imanza sinzi icyo baba baheraho, ariko byose ni hahandi n'ubundi ngo igiti cyera amatunda nicyo batera amabuye, ntago wahanura ikiteze. Rero ziriya ni imbuto babahanura, ntago twabarenganye, ariko hari igihe nabo bazamenya ukuri, ahubwo bagenda bakumenye, bagenda babigaruka cyane. Hari uwo duherutse kuganira arambwira ati buriya rero ati Gitwaza ati njye nagiye muri Zion Temple ku Mugu ngiye kureba ngo umugabo ngo bicara ngo bavuga nabi, ahubwo ngeze ngo arigisha bitanyizwa. Noneho ambwira ko biriya kumuvuga nabi cyangwa kumuvuga kuriya ngo ari inzira Imana yacishije mu ivugabutumwa, abantu bakajya bashaka kumureba, bajya kumureba yabwiriza bagahita bakizwa, noneho bagahita bafatirwaho ngo bari baje kureba ngo umuntu bavugaho ibintu bikomeye. Na wowe umuntu wavuze icyo gitekerezo gutyo nawe urumva, ahubwo nabandi bazaze barebe icyo nzi cyo nibamara kwinjiramo bazahita bafatirwamo. Bakunze b'iyobokamana TV, mwabonye ko umutumirwa tuzanye n'umuntu uri kuru cyane, turaza kuganira neza cyane. Happy, umuntu akubajije wenda agutunguye nk'uko nyine turi kuganira akakubaza ati mbwira ibintu bitatu bituma ukunda Apotre Gitwaza intumwa y'Imana, wamubwira ngo iki? Arigisha ukumva, reka nivuge njyewe ku ruhande rwanjye, niyo ataravuga agafata mikoro gusa numva afashijwe, nubwo atavuga akaririmba numva afashijwe. Ni ukuvuga ngo ni umuntu uvuga ijambo ukumva, kandi ni umuntu uzi Bibiliya, ntabwo ari babandi basoma Bibiliya yize teolojiya afite impamyabumenyi y'ikirenga, ni ukuvuga ngo aravuga ibyazi. Rero burya uvuga ibyuzi ufatishijwe na Mwuka Wera, urumva ni ikintu gikomeye cyane. Sindinda kujya kuri bitatu cyangwa birahagije, aranyubaka ambwira ukuri, afite ijambo ryuzuye. Yego, ibintu byiza cyane. Happy, rero turi kumwe tuganira, tugusanze hano muri Kigali Convention Center. Nari ngiye kukubaza ngo uri kuhakora iki, mbe kubajije abantu bavuga ati uri kubaza abantu ngo ibyo bari gukora kuri Kigali Convention Center ari muri hoteli, ari ahantu habera amanama, ari ahantu habera ibiterane, ati ubwo ngubwo ntiwari uri kwigiza nkana, ariko kandi buri wese afite ibimugenza. Wowe wagenzwaga n'iki? Turimo turategura igiterane, turafasha umukozi w'Imana bita Jackie Mukabaramba. Hari igiterane ajya akora ngaruka mwaka cy'umugore n'umukobwa, rero kenshi muri timu yabamufasha gutegura icyo giterane. Ni muri urwo rwego twaje hano, niho kizabera, kizaba ku itariki 14 z'ukwezi kwa karindwi, uku kwezi nyine uyu mwaka, ku cyumweru ejo bundi. Rero tuba twaje kureba ni hehe bizabera, ese birasaba iki. Tuba twaje kuri tere ngo turebe, dukorane n'abakozi ba hoteli, turebe ni iki badusaba cyangwa twebwe turabasaba iki. Ni muri urwo rwego rero twaje ahangaha cyane. Nawe rero uri muri timu itegura kino giterane? Yego, ndi mu bafasha ajya gutegura kino giterane. Iki giterane nkawe wenda nk'umuntu uzaba ukirimo, uri no muri timu igitegura, urabona ari iki kizamarira abadamu n'abakobwa bazakitegura? Ni igiterane kenshi Jackie afite umuhamagaro ku mugore n'umukobwa. Ni igiterane dufite twita nka Happy Families cyangwa umuryango wishimye. Rero umuryango wishimye niyo navuga ngo sinzi mu Kinyarwanda akoresha base cyangwa ifatiro. Ni ifatiro uyu muryango wishimye, byose n'ahandi bigenda neza. Ubu ngubu ku cyumweru ntihaza umukobwa, mugahura hariya wenda ku muryango atarinjira, akakubaza ati ngewe ikintu kinzanye ni ukubaza ikibazo kimwe, akakikubaza, wamusubiza ngo iki? Cyangwa uri kureba Iyobokamana TV none turi kuganira, akavuga ngo ni gute umuntu yamenya uwo bazashakana, wamubwira ngo iki? Kuko no kuvuga ngo ntabwo ari ngiye utegura icyo giterane, kandi ntabwo genda umuvuga butumwa. Ntabwo wenda tubivane mu giterane. Umuntu wenda arakubajije ati mbwira, nturi umudamu, ni gute namenya umuntu tuzashaka? Ntago byoroshye umwana w'umuntu n'umwana w'umuntu kugira ngo murebe umenye ngo uyu nguyu ni wewe, ariko hamwe n'Imana iyo usenze ukagira icyo usaba Imana. Ntubizi ko ijambo ry'Imana ritubwira ngo dusabe tuzahabwa? Yego, nusaba Imana ukavuga uti ndashaka umuntu, ariko nawe ntiwikunde. Hari abantu twikunda tukavuga ngo turashaka umuntu umeze gutya, turashaka nawe ubwawe, kandi nawe ubwawe utoroshye. Banza uvuga uti Imana, kamere yanjye na kamere y'uwo nzashakana zisige duhure turi abantu bashya, maze utureme turi abantu bashya, utugire bashyashya. Yewe Happy wa kera n'uwo nzashakana
nawe ubakure noneho tuze turi abantu bashyashya, kuko twese iyo tuzanye kamere zacu ntabwo biba byoroshye. Rero usaba Imana kugira ngo ibahuze mwabaye bashya mutari babandi ba kera. Agusabye wenda umusangije experience, umaze igihe kingana icyo ushatse? Ngiye kuzuza imyaka 10, ndabura amezi make gusa ngo nuzuze imyaka 10 mu rushako. Ufite experience wenda kera ubwo sinzi, ariko se wabyinanye wango ntisinzi niba ubyibuka umuntu mwashakanye wenda urumva ukiri umukobwa wateretwaga n'abasore benshi biragaragarira hehe koko niko urumva icyo mbivugiye nuko yuri umukobwa uri shapu, urumva wabaga wenda no muri worship team cyangwa uri exposed ukora ibintu bigaragarira abantu benshi, cyangwa wenda wakoraga muri bank simbizi uko byasakoze ufite hari wahuriraga n'abantu. Yego ntago babura abasore hari ababaza bafite gahunda, hari n'abadakira gahunda, ariko ni wowe wiha umurongo, umuntu niwe wiha agaciro kucyo ushaka kugeraho. Umuntu bashobora kukwibaza ati muri abo basore benshi sasa wabonaga ni gute umuntu muzasha muri kumwe ubu ngubu mwashakanye byagenze gute kugira ngo umenye ko ari wawe kwaje none hari igisubizo cy'Imana ku buzima? Hari uzi ukabibona, urabibona bitewe n'ukuntu wasenze. Imana irakubwira, Imana iravuga, ijwi ry'Imana riravuga, riratuvugiramo ikavuga uti n'uyu, ariko biterwa no uranamubona n'ubwo ngose umwana w'umuntu aba ari umwana w'umuntu, ariko nge twari n'umwana twareranywe nari muzi. Yego yari n'inshuti yanjye. Yego hoya ntabwo twiganye ariko n'imiryango yari izeranye. Ubwo nari ngiye kuvuga ati twabyagenze gutya nabibwiwe n'iki, ariko urumva icyagufashije nuko mwari muzeranye kandi umenya ko ari we muntu. Yego twari tuziranye kandi umuntu aragukunda nubwo bwose biba bitoroshye, ashobora kuba uyu munsi avuga ngo aragukunze ariko ejo nyuma ukazasanga n'undi wundi. Ariko jyewe n'umwana nagize amahirwe yo kubana n'uwonzi nubwo bwose, ariko hari abahura nabo wenda babitewe naho bahuriye n'iki izo, ariko simvuga byinshi kuko njyewe nta experience mbifiteho, nge ndavuga ibyanjye kuko Imana yangiriye ubuntu mpura n'umwana twareranywe tuziranye, imiryango iziranye, umwana ufite umuco, umwana ufite Imana. Yego watekerezaga urugo rusakubera wasanze ari byararenze, ahubwo uko na expectingaga ahubwo byarushijeho kuba byiza. Ni ijuru rito ndakurahiye. Bakunzi ba Iyobokamana TV, murumva ko turimo tugana n'uyu mubyeyi atubwira ibintu byiza cyane, anakumbuza bene babyita ngo no gutera amatsiko cyangwa abatoya batarashaka bakumva yuko nabo bagomba guharanira kuzagira iherezo ryiza mu butoya bwabo nyine bagashaka neza. Yego ni ukuvuga ngo gushaka neza, nakubwiye ngo gusenga ni ugusenga, kuko ntago wavuga ngo mu rugo ngo abasenga ngo ntago babashwana, ntago wavuga ngo mu rugo ngo ubwiye ngo ni ijuru rito ngo biba bigerereza, hari ibyo mutumvikana. Ariko iyo mufite indangagaciro mugeraho mugahuza, hari bimwe mu mwarabyaye, bamwe bati amashuri turashaka abandi turashaka ya ngewe ndashaka uyu, ngewe ndashaka uyu nguyu, urumva ko imico ibitandukanye, kamere n'iki zose, ariko hamwe n'Imana iragufasha ubundi ukorohera, ukumva kandi ko ikintu cya mbere ugomba kumva ko nawe uri umunyamakosa. Kenshi usanga dushyira ku makosa, uyu mugabo ni mubi cyangwa iki, uyu mugore nawe ni mubi cyangwa iki, ariko nyamara tugiye kurira twese tukisanga tukavuga se nanjye ndi mubi, nundi nukuvuga ngo yonza kuba ndi mwiza uyu akambere mwiza. Nukuvuga ngo ntago biba byoroshye, urasenga Imana yonyine ikagucira inzira, ariko nawe ukabigiramo uruhare, ukorohera mugenzi wawe, ugaca bugufi, mukaba inshuti. Yego ariko ubundi ku cy'abagore bakunda kuvuga yuko abagabo aribo bakora amakosa menshi, nawe urabizi cyangwa n'ibyo umwana w'umuntu hava, hari n'abafite abagabo bazima ugasanga bafite abagore ariko gusinzi wenda biterwa n'uwo ufite ikibazo. Niba wowe ufite ikibazo cyo kumugabo ari mu urumva uzagenda uvuga ko umugabo ari mubi, umugabo nawe ufite umugore mubi azagenda avuga ko umugore ari mubi, biterwa n'ikikuriho wowe. Ariko twese turi abanyamakosa, tuba tugomba kwemera. Burya utemeye ntago ni nk'umupira ugomba gutsindwa, watsindwa ukemera, burya utatsinzwe ntago buri umukinnyi mwiza. Rero no mu mibanire ugomba kwemera, buri wese akemera ko atari intungane, akabasha guca bugufi.
cyangwa mwagiranye ikibazo gituma yanga guca bugufi ngo abari utangira wenda guprovoka impamvu ziri buze gutuma mwiyunga, uri nk'umugore wakora iki? Ibi ngibi mba mbikubibaza turi kwigisha abantu. Hari abantu baba bari hirya no hino badukurikiye bafitanye ibibazo wenda mu ngo bitewe no kutumvikana, wenda umugabo akaba umuntu utava kwizima, umugore nawe ntaho yamenye ko agomba guca bugufi, wenda akigomera gutyo ugasanga byabuze gica. Umugabo yarakaye ukora iki? Nakubwiye ko nitwa Happy, sinkunda kubabara pe. Imana yangiriye neza rero ima gushaka neza, ntabwo nkunda kubabara. No kuvuga ngo iyo yarakaye nkora akenshi tugira brag, tugunda kubraga hahandi iyo ubona byakomeye yarakaye, nshobora no gusaba imbabazi of course niba yarakaye nuko ari nge wakosheje, cyangwa se wenda hari bitumvikanye ngerageza guca bugufi, ariko kenshi mukorera akantu nyine gasekeje. Dushobora nko kuba turi mu muhanda nkamubeshya ntihagarara mfite ikibazo, nkagenda ngapfura nk'ibyatsi mu muhanda nkaba namuha, cyangwa se ngamukora nyine akantu gasekeje hahandi akavuga ati cyakoze nashatse umusazi si gusa nta kintu. So ushaka ibintu bikreya yego bituma agaruka muri mudu, ugahagarara cyangwa se mwahagarara ukamubwira turabizi ukamukubita agashyi ku rutama cyangwa se ukamuha akabizu cyangwa uriyeranje nyine ugakora ibintu. Ariko kenshi giye nkora akantu nyine kuburofa nkahagarara karifani kugira ngo yongere yishime. So ndabizi ko we ntago ariko wenda navuga wanjye agaruka vuba, ariko hari wenda batashobora kuva kwizima ya byose ni Imana. Happy ni ibintu byiza cyane. Tukomeza tuganira, wenda hari ijambo ry'Imana ryo muri Bibiliya ukunda cyane? Yo muri Bibiliya harimo amagambo menshi afasha abantu, iri gufasha cyane kurusha andi. Hari ijambo rimfasha kuva kera nyiri umwana rivuga ngo imigunzu y'intare ibasha gukena no gusonza, ngo ariko abashaka Uwiteka ntibazagira ikiza bakena. Ubwo rero mba numva ko nyine kubera ko nshaka Uwiteka ntacyo nzakena. Yego ni ibintu byiza cyane. Umuntu witwa Hana uramuzi muri impuruzi muri Bibiliya? Hana uriya wari utari warabuze urubyaro, yagwaza kurubona. Yego nzumva aho iyo bazibwirije. None sirirwe nzikubaza rero icyo nanjye kubaza isomo zigusigira ira nkube ya Hana ikintu gusigira. Oya nyiziho no kuvuga ngo byose no kwihangana, kuvuga ngo yari yahanganye nyine urumva. So rero nta bindi comment nakora, gusa wihanganye bikunze umugore yakwihangana nkana. Yego ibintu byiza cyane. Bakunzi b'Iyobokamana TV, murumva ko turimo tuganira n'uyu mubyeyi, rwose turaganira ashaka kuducika cyane kuko ushaka ko turekera. Mfite gahunda ndagisubira mu kazi, naje kugira ngo duterane dukore ibyatuzanye. Nawe uraza nguha gahunda, ariko amasaha turiruka. U Rwanda rugeze kure, iminota ku yindi. Yego iyo wicaye hano kuri Kigali Convention Center ubona ari inzu yubatse gutya mu Rwanda, bigusigira iki? Yo u Rwanda ni rwiza, nkunda Kagame. Wenda reka banze mpere kuri icyo, nkunda Kagame. Hani niyo mubonye ndarira, emotion ziramanuka kubera yuko iyo ntekereje aho u Rwanda ruvuye naho rugeze. Ariko tekereza iyi nzu, iyo uyirebye nawe ukareba u Rwanda ejo bundi wibaza byonyine amafaranga avahe, nta zahabu tugira nta miki, ariko dufite imbaraga zacu, dufite perezida wacu mwiza, dufite no kuvuga ngo numva sinzi. Ya Happy mu buzima busanzwe ukunda iki? Nkunda amahoro kandi nkunda abantu cyane pe, nukuri nkunda abantu cyane. Numva wampa ubushobozi najye nitangira umuntu aho hava akagera. Yego nkunda abantu, nkunda ibiremwa by'Imana, nkunda kunezeza umwana w'umuntu hava akagera, kuko ni ikiremwa cy'Imana. Rero numva Imana igiye imfasha, najya imbaraga zo kuba na ubushobozi bwanjye bwose nabushyira mu bantu. Mu biribwa iwe nkunda umuceri. Nkunda umuceri ariko urabyibushye ubu ngubu nawuvuyeho. Nkunda umuceri n'umugati. Koko ni ibintu byibushye gusa. Yego nkunda byibushye, nta bindi. Nkunda umuceri n'umugati ku buryo ndabireba nkabivugira ibisigizo. Niba none usiga bireba ukabona nk'ibibambwe kubera ko oya mfata nk'iminsi mikeya, ariko nahura nawe nyine urabyumva. Yego ahantu ukunda kuba nahameze gute? Nahameze nko kuri Kigali Convention Center cyangwa ukunda kwibera ku mazi? Oya nkunda kumva ndi mu bantu, nakubwiye kuva kare ko nkunda kubana. Niyo ndi kurya njyenyine muri salo mamagara urugo, abana n'abakozi bose bakicara hariya nkababona. Ubuzima bwanjye numva ko naba mu bantu, sinjya nkunda kuba njyenyine. Yego aho najya hose ariko ntabona abantu numva ntanezerewe.
yego. ahangaha hari abakozi b'Imana benshi cyangwa abakozi b'Imana kazi, abaposo, abapasteri n'abapasterine, birumvikana. Ninde mukozi w'Imana w'umugore ufatiraho icyitegererezo cyangwa waba ukunda gukurikira ukavuga ati uyu muntu nkunda uyu mudamu ugiye gukora igiterane, ntabwo ari umupasiteri ariko ni umukozi w'Imana, yitwa Jackie Mukabaramba. Ntasanzwe avuga ijambo ukamura, niyo umurebye gutya ntabwo ushobora kumva ikimurimo, ariko iyo yavuze aranyubaka cyane cyane, ariko nawe arabizi, yego si uko ari inshuti yanjye, ariko avuga ijambo kumva ntabwo risanzwe. Ikindi nkunda Mignone avuga ibintu bimurimo, ukavuga ukabona ko Imana imurimo, ukabona yanasimbuka aposo, yego. Of course ubwo mvuze abadamu, yego. Ubwo ngiye ku bagabo ni Gitwaza n'Amasasu, nabo baranyubaka, yego. Ariko umuntu wese uvuga ijambo ry'Imana yiza no kuvuga. Amasasu arigisha, kandi hariho umuntu wigisha akigisha ubona ko ari ijambo gusa akavuga, akuzamurebe ukuntu yigisha byonyine ibintu akora, agakuye agenda kinye karate, ukabona nazo azishyizemo muri gahunda ati umugeri. So rero ntago sinzira abantu bahita babona ko akatuvanaho aho yarari, natwe agashaka kudukura atujyana mu Mana. Wow, reka tugushimire cyane kuba wemeye kutuganiriza ukanatumira abantu mu giterane. Sasa dusoza rero, yenda tumira umugore n'umukobwa hava akagera. Ni igiterane cyiza cyane, yani igiterane twese twungukiramo byinshi, cyane cyane abagore bubatse ariko n'abakobwa baratumiwe kugira ngo bamenye ngo ese twabigenza gute. Rero tuba dufite n'ibitabo byinshi birimo izo nyigisho, bashobora kuza rwose bikazabafasha. Yego, tugushimire cyane, murakoze namwe, mugire umunsi mwiza.